iryo jwi rizatuma tumenyana icyo ni cyambere ngo rizafata abapfiye muri we ribazamure icya kabiri ngo rizafata natwe abazabakiriho ngo turyumve rinangize ngo riduterura aho turi ngo duhurire nabo bantu mu kirere icya gatatu rizakora rero rizaduhindura waretse simvuge tugezeyo ngo nkivugira ijuru ko ne tugera ibaza kudutwara undi mwanya tugezeyo ndaza kuvuga imyaka 3 n'igice sarimo kututegurira meza nongere mvuga imyaka 3 n'igice turi mu bihembo tugira ijuru utubwira tugezeyo Yes ni kaze kuri Shilo TV urakoze gufungura iki kiganiro ndakwizeza kujya kuryoherwa kandi Imana iguha umugisha kubwo gufata umwanya wo kumva ubutumwa amazina ni yayandi ni Jacques Musonera ariko sindi genyene muri studio mfite umutumirwa wacu uyu munsi reka tumuhe akanya twibwire Yesu ashimwe Yesu ayimbaza amazina ninde nitwa Pastor Eric Pastor Eric guturuka he Kimironko Kigali nyine ya ni titre ni wasengiye ku Pastor ni Pastor ni mushumba maze kingana iki usengiye kuri titre maze imyaka 5 ndu Pastor ariko se muri Imana utangiye ryare muri Imana utangiye kera nkiri muto cyane sinzi niba wenda navuga ngo navukiye mu gakiza ariko bisa nkabyo bisa nkabyo ntago ugeze ugera gihe ngo ukore ibyaha by'ibyaha ubuzima bw'ibyaha ntabwo uzi nta buzima bw'ibyaha nzi pe ndiwo mu rusengero kugeza n'uyu munsi ntabwo ngo n'ubu uracyakomeje gukiza ndacyakomeje ntarwo mfite gahunda yo kubivamo ukabura umunsi ribateri ndi umugabo ndubatse mfite nabana bangahe batatu muri iminsi urabona umurimo w'Imana umeze ute mu gihugu cy'u Rwanda muri iminsi umurimo w'Imana uhagaze neza uretse ko nyine haje icyorezo kitwa coronavirus COVID-19 twese tugomba kubaheza amabwiriza ariko mu by'ukuri ntabwo navuga ngo umurimo w'Imana uruhagaze nabi buryo umurimo w'Imana uhagara nabitewe n'abawukora ni kizere cyo ufite ko muzongera kubona abakristo nyuma yuko igihe bamaze badasenga abantu ufite ikizere ko muzongera kubabona ntaho bagiye barahari cyane none ko njye numva abone shobavuga ngo abakristo baraguye ngo muri iyi minsi ngo barakora ibyaha nawe ni kubibona simbizi ngo barababona ababikora ariko igihe kigira igihe cyacyo ikindi abakristo byasa bacu abakristo n'ab'Imana buryo umuntu wese w'Imana ahantu Imana iramukurikirana Iyo jambo rirakomeye cyane bivuga ngo nubwo babaragiye mu byaha Imana irimo irabakurikirana cyane Imana iramukurikirana Imana wakwengana koresha bibiliya nta kibazo ijambo ry'Imana ravuga muri Mika iravanga wa mwanzi wanjye w'inyishima hejuru mu gice cy'akene murongo wa mbere wa mwanzi wanjye w'inyishima hejuru kuko ningwa nzongera mbyuke kandi umwami wanjye azongera mbyutse no kuvuga rero umuntu ashobora kugira intege nke tukamucira imanzi ariko nta bivuga ko yaguye umunsi umwe igitondo kimwe tuzasanga yatunguranye Imana yongera imugarure kuko dutangira umurimo w'Imana ntabwo twari twasezeranye ngo tuzo muzaza twaratangiye tubona Imana irabazanye Urumwe mu bagabo bakoreye Imana igihe kirekire kandi n'imbaraga nyinshi n'izenzitizo ubona zikunda kuboneka mu murimo w'Imana. Buri kazi kose cyangwa buri gikorwa cyose umuntu yinjiyemo inzitizi ntizishobora kubura. Ariko zose tuzishyira na Yesu yarabizi ko tuzahura n'inzitizi yagiye atanga n'ingero abwira abigishwa abwira ngo muzahura n'ababarenganya muzahura n'ababavuga muzahura ikintu cyose si n'umurimo w'Imana gusa business runaka kazi runaka iteka ryose uhura n'abakontrasits ariko Yesu yaravuze ngo mwe muzararame murebe mu ijuru hanyuma mu ijuru niho azava igisubizo niho azava support y'umurimo mukora rwa ngo twebwe ikintu kidukomeza support yacu tuza huiva murakoze mukozi w'Imana ntagutindiye nagira ngo nkubaze ndagira ngo tuganire ku ngororano z'abakristo cyangwa se zabera cyangwa se z'abana b'Imana nk'uko bibona muri iyi minsi hari abantu ugenda ubona bakira izo ngororano bakiri mu isi bimeze bite Yesu iryo jambo yararivuze arisubiza uwitwa Petero umwe muntu mwaze Petero amubajije ngo ko twasize ibyacu tukagukurikira tuzahembwa iki Yesu yamubwiye ibintu bibiri yaramubwiye ngo mukiri mu isi nzabaha ibirutaho inshuro ijana aravuga ngo kandi hariho n'ubugingo buhoraho hanyuma icyo Yesu yaravuze ni iki Yesu yaravuze ko tukiri mu isi hari ibintu buriya buri mukozi wese iyakora hari ibintu ahabwa hari ibintu agenerwa ntabwo tukiri ku isi tuzahembwa ahubwo nabyita ngo ni avance siri salary mwisi nta kuko turamutse tuzahembwa mwisi ntago twaba tuzajya mwijuru ibihembo
already twaba twabibonye ariko Yesu yaravuze ngo mukiri mwisi nzabana namwe sinzatuma munyuzwa mwijisho sinzatumwa mwandagara nkuko umukozi wese ukorera company cyangwa igihugu hari ibyo bikimugomba kugira ngo ashore gukora ka kazi bamushinze niko na Yesu bigenda rero aduha bagage kugira ngo dushobore gukora umurimo w'Imana rero nkuko warumbaje ngo hari abantu batangiye kubibona bakiri mwisi tutanabibonye twahava tukiruka nange ni abantu batangiye kubibona byaraje se cyane nukuvuga rero iteka ryose iyo ukora ikintu ukabona nta nyungu cyangwa ukabona ndinda byita inyungu ukabona nta mpinduka ivolution ko nta mpinduka ihari nyine ugira ikibazo ariko uyu munsi impamvu tukibikora kuva nyiri muto uyu munsi nkaba ngeze uyu munsi nuko nta kibazo nigeze mbona nkaba ngikomeje ntafite na gahunda yo kubivamo so ndukuvuga ingororano rero cyangwa avance siri sareri wamaze kuzicakira niziraza zose ariko hari ariko Rike n'umwe mu bagabo twabanye igihe kirekire ubuzima bukomeye ariko Imana yinduye amateka cyane Imana yinduye amateka nawe urumwe mu bagabo bariye kuri izo nyungu hari abantu ukomeje kubona bagenda baziryaho noneho rero tubwire igihembo nyamukuru cyo gukizwa cyo gukiranuka cyo kumenya Yesu cyo kwizera n'iki ubundi nyirizina umushumba igihembo nyamukuru kiri muri bibiliya kiri muri bibiliya sinzi niba nakita igihembo nyamukuru sinzi niba nakita igihembo ahubwo ikintu nyamukuru kuko igihembo sinzi ko ariko Yohana yarakivuze mu gice cyo cyambere butumwa bwiza ku murongo wa 12 yaravuze ngo abamwemeye cyangwa bakijijwe bakizeye izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ni ukuvuga ngo iyo tumaze kwakira Kristo duhindurirwa identite ubu nicyo gikuru kugira ngo witwe umuntu umwene gihugu nuko uhindurirwa identite baguha identite uvuye ukajya muri America baguhindurira identite uhita uhinduka umunyamerika kugira ngo Yesu yatuvanye mu gihugu kimwe adushyira mu kindi tutarava ku isi kugira ngo yaduhindurira identite identite y'umuntu ayiguhaye kugira ngo umuntu akwiyitiriye ubushobozi bwe bwose ubu ufite icyubahiro cyo cyose ubu gifite ubutunzi bwe bwose ubu ufite umutungo wose ubu ufite nta kiba kigukinga kuko abayafashe bwa buzima bwe akabushyira muri wowe akabuguha so rero ikintu cya mbere cyiza nuko Yesu yaduhinduriye identity icya kabiri tugira amahoro isi itagira tugira amahoro isi datanga muri Matayo 28:18 haravuga ngo nazukanye amahoro ngo kandi aya mahoro si nk'ay'abisi batanga nange ndayabahaye Yesu yaduhaye amahoro isi tatinyuka kuduha ni ijambo ryiza icya kabiri buriya kizanwa n'agakiza ni ukunyurwa turanyurwa cyane burya barokore bakunda kunyurwa yo turanyurwa cyane uyu munsi ushobora kumbona byanyobeye wewe wabireho ukabona byanyobeye ariko hari ibintu bintera kunyirwa Paulo yandikira aba Baroma mu gice cya gatatu yaravuze ngo aba abakijijwe yabigereranyije n'abayuda aravuga ngo abakijijwe barusha iki abandi aravuga ngo babarusha muri byose muri byose barabarusha kuvuga ngo babarusha mu byo batunze bashobora kubitunga bashobora gutunga imodoka bashobora gutunga inzu bashobora gutunga byose bashobora kubigiramo uruhare ariko aravuga ngo nuko wabitse ibyasezeranijwe iki dutera kunyurwa rero nuko tubitse ibyasezeranijwe tugendana wenda utansomamo nonaha ariko Imana yamamagaye cyangwa agakiza k'ibyo kampaye ku muryango kankinguriye kakanyereka ibyo nzabona bityo bikantera kunyurwa ko nubwo ndi uyu munsi nabe ariko mukanya hari icyo nzahura nacyo ngize inyungu rero ngize inyungu zo gukizwa urakoze cyane Eric ndimo ndatekereza ku gitabo cy'ibyahishuwe cyane urumwe mu bagabo bakomeje kukigisha kandi mu buryo bwiza abanyarwanda bakunze ushora kuduhishusho y'ijuru ibyahishuwe rigende rigaragaza ndetse no muri Danieli ushora kuduhishusho bizamera bite umunsi tuzaba dutumiwe umunsi tuzaba dukuwe mu isi bizaba bimeze bite muri make biza sinza uhera sinzi na usoreza ariko ndumva naguha umwanya ukatubwira nyirizina uko byumva cyangwa uko wabisomye cyangwa uko wabihawe kuko umuntu arasoma ariko si bose bagira ishuri ryabyo ndumva naguha umwanya ukadutembereza iryo juru twicaye ahangaha ijuru twese turyumva mu buryo bw'umwuka ariko tuhishirirwa buryo butandukanye icyo waruvuze ngo tukiri mu isi kugira ngo nashobore kuvuga ijuru nuko nshobora kuvuga ngo tukiri mu isi ntabwo Imana izatuvanira mwaho ubundi hari abantu bibwira ko gukorera Imana abantu bakorera Imana bari abakene cyangwa Imana ibaka n'ibyo bari bafite ariko si ibyo Imana ihamagara Aburahamu mu gice cya 12 muri mu itangiriro yaramubwiye ngo emeraho nkujyana emera nkuvana wemere nawe nkujyana hanyuma niwemera kugenda ugatangira urugendo ukahagera icya mbere nzaguha umugisha nende se umugisha ni amarira
umugisha no gupfusha se nzaguha umugisha nzakugira ukomeye nzakugira ubwoko bukomeye nabagukomokaho bose nzabaha umugisha uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha uzakuvuma nzamuvuma nzaguha ubutunzi nzaguha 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 ibi byose nta marira numvisemo nta bukene numvisemo imana wenda nuko ibikora mu buryo bwayo ikabikora mu buryo bwayo ikabidora ko tukiri mwisi ari by'Imana iduha unasomye muri Yesaya 45 murongo wa kabiri imana ivuga kubyo yavuze kuri kuro yavangwa n'imikisha amavuta ariko igeze epfira avanga nzakujya imbere ataringaniye maringanize kuba ngo ibyari bibazo nzabihindura ahantu haringaniye iranamubwira ngo kandi nzaguha ubutunzi bw'ahantu mwijima imubwira ijambo rikomeye irabubwira ngo nzakenyuruza abami ngo kugira ngo ukenyeze ngo nzagukingurira inzu yuki ikomeze imubwira ngo amarembo yawe ntabwo ari amarembo y'imizimu ntabwo ari amarembo y'ibisazi ntabwo ari amarembo y'umwako na amarembo y'umugisha amarembo yawe ntabwo azugarirwa ubundi Imana iguhamagaye ikingura amarembo y'umugisha ayo marembo rero ntabwo yugarirwa ari gihe rero abantu bibwira ngo gukorera Imana cyangwa kuyikurikira harimo imyako ariko si byo Yesu yaravuze ngo nimunkurikira mu isi nzabibaha ariko ageze kuri 14 muri Yohana aravuga ngo nimuhagarika imitima mwizere Imana nanjye munyizere kuko mu rugo rwa data hari amazu menshi aravuga agiye ngiye kubategurira hanyu aho rero niho barumbajije aho ngaho mwise hari byo tubona twatangiye no kubisogongera ariko hari n'ikindi gihugu Yesu yaduteguri ubundi iyumbaje igitabo cy'ibyahishuwe n'igitabo kinini abantu banatinya kuvugaho ndetse amahishurirwa yacyo busanga asa naho akomeye kandi ngo handitsemo ibiteye ubwo ariko burya sibyo ubundi hari niho hari izingiro ry'umugisha mukuru wambaje ikibazo cyiza urambaza ngo ingororano ubundi igihembo Imana izaduha ni ijuru nicyo nyamukuru nicyo nyamukuru kuko Yesu ntago yaje gupfa ngo kubitwe ziriya nkoni kugira ngo aduhe ibiri mwisi gusa kuko nta kindi gishya yazanye ibintu byose dufite imunsi Yesu yarabihasanze byari bihari n'ubundi Yose Yesu yaje yambaye ubusa Yesu yaze yambaye wenda bidateye imbere ariko yaje hari uruganda rw'imyenda Yesu yaje ibiryo biriho Yesu ntiyamanukanye ibirayi mu ijuru Yesu ntabwo yamanukanye zahabu zose zari zihari ariko avuga ijambo rikomeye aravanga ni byiza ko ngenda yego kuko ni ngenda umufasha azaza ariko naza azabayishinda ku bya data kandi sinzongera kurya ku mbuto y'umuzabibu nta nicara n'umugeni nakunze muri Yerusalemu nshya ibi bivuze iki rero ubundi ikintu Yesu aduhamagarira cyane no kuzabana nawe iteka ryose sinza aho ndi buhere mu koso y'Imana ariko iyo njya kuvuga ijuru rirandya rirandya iyo njya kuvuga mu ijuru harandya Yohana habona yarari mu karengane wenda sinjya kuvuga Yohana cyane ariko yarari mu karengane gakomeye ndetse bitari bimworoheye kugira ngo agire ikintu abona kigendanye n'ijuru ndetse bitari bimworoheye kugira ngo agire icyo abona cyakomeza abandi ariko ngo igihe ari kukirwa cy'ipatimusi cyari kirwa gito cyane kuko abahanga baravuga ngo cyari gifite hagati y'imetero 2 kuri 12 kandi nta muntu uhatuye hagati mu nyanja ahantu habi cyane igihe yari araho rero ariko yari kuri randevu yego ya Kristo ngo yicaye yari ari mu mwuka kugira ngo ijuru rivuge icyambere nuko ugomba kuburi mu mwuka ngo yari ari mu mwuka ku munsi w'umwami Imana mu gice cy'ambere ngo agiye kumva yumva ijwi inyuma ye rivuga nk'iry'amazi asuma ngo rimeze nk'izi inkuba rihinda ngo kandi ngo ryari meze nk'abacuranzi bacuranga inanga zabo hanyuma ngo ahindukizwa no kureba uvuze iryo jwi ngo arebye uvuze iryo jwi ngo asanga n'umwana w'intama w'Imana ariko yatasobanukirwa ko ari we ngo abona n'umugabo muremure wambaye imyenda y'imyeru ngo kandi ngo atwaye inyenyeri 7 mu ntoki ngo yagenderaga hagati ibiteruka ibintu by'amatabaza ngo kandi ngo imisatsi ngo yari imeze nk'ubwo yabwi intama hanyuma muvuga aravuga ngo mu kanwa ke ngo heraga nk'izuba iyo rirashe aravuga ngo ijwi rye ryari rimeze nk'inkubi yo zikubise ngo guseka kwe ngo kwari kumeze nk'umukororombe aravuga ngo kandi mirundi ye ngo yari imeze nk'imiteke itunganyijwe mu ruganda kuvuga ngo imiteke itunganyijwe mu ruganda ni nko kwavuga izo habikeye cyane cyangwa diyama aravuga ngo igihe yamurebaga mu kanwa ke ngo yabonaga havamo inkoti cyayo ngo amaso ye yari birimo iby'umuriro kumubona gutyo gusa ubwo ntago aragera mu ijuru uwo niwe kireba gusa niwe kireba ntabwo aragera mu ijuru aratanga detail arimo aratanga detail ya nyiri ijuru arimo aratanga detail aho azatujyana arimo aratanga detail ya nyiri igihugu ntabwo aragera neza muri compound ntabwo aragera mu ijuru aracyareba gusa naragera kuri gate narinjira
ngo akimona gusuke gusa ngo ntaramubwira nakiramubwira ko ngo kubera ukuntu amubonye umugabo ugenda hagati ibitero kwenge by'amatabaza umugabo ugenda gosuke n'umuriro ijwi rye rimeze nk'inkuba mu kanwa ke haravama inkota maso ye ngo nibirimo iby'umuriro ibiganza bye birarabagirana atwaye inyenyeri zirindwi mu ntoki reba nawe umuntu ushobora gutera utwaye inyenyeri zirindwi mu ntoki abahanga bize iby'inyenyeri ni nini mu byukuri ariko reba kugira ngo azitere mu ntoki ari umwe zirindwi sinimwe zirindwi abone imirundi ngo irarabagirana umusatsi ngo ni nk'ubugoya yabuze uko abugereranye ariko ngo ni mwiza ateye ubwoba kubera ubwoba n'igitinyiro n'icyubahiro afite ngo yikubita hasi amera nk'upfuye kubera ibintu bitatuvuze ngo ubwoba n'igitinyiro n'icyubahiro ubwoba igitinyiro n'icyubahiro abibonye ngo ubwabyo bituma araba arapfa yikubita hasi ameze nk'umuntu upfuye uwo wikubise hasi ntacyo arabwirwa uwikubise hasi atyo ntajwe arumva ni ijwi gusa rivuga ntarasobanukirwa ibyacu hanyuma uwo mugabo rero kuko yaduteguriye igihugu kandi akaba ari umunyembabazi ngo aramwegera birava ngo arambura ukuboko amukoraho ubundi Yesu akiri ku isi yarambuye ukuboko kabiri kabiri ibyari narya Yesu yarambuye ukuboko agiye gukiza umubembe wanasifiwe amen arongera arambura ukuboko ngo agiye gusiga umuntu utwondo ku maso nubwo yakoze yarambuye ukuboko arambura ukuboko ubwo ni ubwa gatatu rero arambura ukuboko yarageze mu ijuru ngo arambura ukuboko kuri Yohana amukoraho amukozeho ngo Yohana yumva ubuzima buragarutse yumva arongeye abaye umuntu muzima yumva araturagurwa ariko yumva abaye umuntu muzima umukoje ukuboko rero atangira kuvuga arababwira ngo Yohana witinya ninjye Yesu karame ninjye Yesu aya ndafashijwe ninjye Yesu arabwira ngo nari narapfuye cyakora wari uzi ko napfuye duherukana nazutse ariko uyu munsi ndiho kandi nahozeho ninjye Alpha ninjye naho kandi ninjye teka ryose arabwira ngo ninjye wejo ninjye w'uyu munsi ninjye witeka ryose ndi Alpha na Omega aramubwira ngo narapfuye ariko uyu munsi ndiho aramubwira ngo rero igitunye nkushyira mu mwuka ikibonu cyandike wandike ibigiye kuba wandike nibiriho wandike nibizaba Yohana ngo akiri muri ibyo yumva arashobewe wanasifiwe amen yumva arashobewe ntangiye kuvuga ijuru rero yumva arumiwe atangira kuba umuntu muzima atangira kuba umuntu udasanzwe atangira kumva atangira kwerekwa ngo agiye kubona yumva ngo umwe muri ba bakuru aravuze ngo Yohana we ikibonu cyandike ngo kandi ugitege amatwi ngo kuko ngo nibiriho nibyabaye nibizaba Yohana yaratangira kujya muri mudi yo kureba ijuru yatangiriye hehe mu gice cya kane bya ijuru yego ngo yicaye ari mu mwuka ngo umwanya wa mwuka ngo agiye kubona bona noneho ageze mu ijuru ikintu cya mbere yabonye ngo ni intebe muvandi ijuru riraryoshye ngo yagiye kubona bona intebe Yohana arayitegereza kuko urumva yari amaze guhabwa amaso y'umwuka Yohana yitegereza intebe muntu nkurikiye kuri Shilo TV iri juru riraryoshye ntago Imana yaduha ikintu gipfuye ntago Imana yaduha ikintu kiraho Imana idutegurira iki niba warakurikiye Imana ndashaka kukubwira ahantu tuzaba sinibo bavuge hose ko byantwara umwanya munini ariko kandi ndashaka kukubwira ngo ni igihugu cyiza Yohana ikintu cya mbere yabonye ni intebe ubwo twinjiye iyi ntebe yivuga vuga ngo amen iyi ntebe yivuga ngo yarayitegereje afata umwanya arayitegereza ngo agiye kubona ngo abona igoswe n'ubwiza bwitwa simaragido ndakurahiye ngo umukorombya wari igoswe ngo witwa simaragido ngo wari wicayeho afite ubwiza afite ubwiza afite ubwiza ngo arabagirana ngo nk'ibuye ryitwa yasipi aravuga ati iri buye nta handi riba ni ibuye ryitwa yasipi intebe arayitegereza ati mu gice kandi mu gyayishu ngo yitegereza intebe ngo agiye kubona iruhande rwa ya ntebe ngo habone ibizima bine ngo buri kizima cyari gifite amababa atandatu ngo kandi gifite amaso impande zose imbere n'inyuma iyo ni intebe ngo agiye kubona ngo abone intebe ngo iteretse ku nyanja y'ibirahuri ngo ariko ibyo birahuri yitegereje neza ngo asanga bifite ibara ryitwa topazi ibara ry'ibuye ryitwa topazi Yohana yitegereza intebe ngo arebye intebe ngo abone imbere ya ya ntebe hari abakuru 24 bagose ya ntebe abasaza 24 bambaye icyubahiro basaza bavuga ari kijyana basaza bavuga ijuru rigatigita ariko abasaza ngo asanga icyubahiro cyabo cyaramanutse bagomba kubaha iyicaye kuri ya ntebe amen ngiri ijuru turiho tuvuga Yohana ngo aritegereza arebye hirya abona y'abaserafi abona y'abakerubi ngo abona bahora bikubita imbere ya ntebe y'Imana bavuga ngo Imana ikuriye icyubahiro ngo arebye neza asanga ibizima nibyo birinze icyubahiro cy'Imana aravuga ngo ntibiruhuka ku manywa na nijoro ngo biravuga ngo ishimwe icyubahiro amahirwe guhimbazwa ngo nibyicaye kuri yane
ngo nibiruhuka kumanywa na nijoro ngo arebye ngo asanga bifite inziga zikaraka ngo kandi bikagenda umujumwe ikintu bishinzwe ngo no gutwara icyubahiro cy'Imana iri nijoro turiho tuvuga tuzabamo papa ngo bishinzwe gutwara icyubahiro cy'Imana ngo kandi nibisobanye mwijuru habayo gahunda ngo nibisobanye ngo Yohana agiye kwitegereza ngo abone uwiceye kuri yane ndafashijwe twabanje kuvuga intebe kwa tutabona uwiceye kuri yane ngo abone uwiceye kuri yane we abona ngo niwe bwiza bw'ijuru niwe mucyo ngo abona ntazuba ribayo abona nta kwezi kubayo ngo abone uwiceye kuri yane niwe bwiza yitegereje ngo abona ngo nta n'urusengero rubayo ngo ahubwe abona nyiri yane ngo niwe rusengero aho niho tuzajya kubura n'uwo mugabo ntago ndabirangiza ngo abona nyiri urusengero abona niwe rusengero boss mukubwa abona ntanzu yubatse abona niwe rusengero Yohana ngo aratangara bate naha niho nzaba se no awe agarutse yandi kagarutse yaravuze ngo iby'amazi atari yabona ngo ni iby'amatwa atari yumva kuko Yohana yaratanga iyo aza kubibona ari mu mubiri yari guhita araba agapfa ngahano tuzaba rero akomeza Yohana abona rero Bibiliya ivuga ngo Yohana yitegereje mu ndiba ya yantebe ngo bona mu isoko yuruzi rw'ubugingo ngo idudubiza ngo kumanywa na nijoro nusoma muri Yesaya 35 haravuga ngo hazaba inzira nyabagendwa aho nyine hazaba inzira nyabagendwa ngo izaba yitwa inzira yo kwera ngo kandi no gukiranuka ngo umuntu wanduye imitima ntabwo azaba muri iyo nzira ngo ahubwo izaba iya babandi bamwe twavuze kare bahamagawe n'Imana bakijijwe ngo izaba iya babandi atangira avuga ngo nta kompleksi zabayo ngo kuko nubwo abagenzi baba ari abaswa ngo ntago bazayoba iyo nzira akomeza avuga hepfo rero avuga ngo umutarwe uwo munsi ahantu hatagira amazi ngo hazagira amazi aravuga ngo nta nyota ibayo ngo iki gihugu tuzabamo nta nyota ibayo uyu munsi nywa fanta cyangwa icyayi mukonye nkumva icyaka ariko aravuga ngo ayo mazi ashinzwe kutumara inyota aravuga ngo nta nyota izaba muri icyo gihugu icyakabiri nta nzara abantu barashonje papa abantu barashonje cyane iyo urebye imigabane cyangwa imibare y'abantu bakora ku isi bakora bavuga ngo uko abantu batungwa n'idolari ku munsi cyangwa amafaranga usanga hariho inzara ariko nicyo gihugu nabo ibiri ivuga ngo nta nzara izabayo bwana sifiwe nta marira azabayo nta rimbiri ibayo ngo nta gusuhuza umutima reka ngo nta bupfubyi bubayo ngo abantu baho bose bazaba bahaza umunezero nta misozi ibayo nta bupfubyi ngo nta bupfakazi ngiki gihugu tuzabamo rero iyo umuntu yice akaba atazi igihugu azabamo akora huzagurika iyo ataza aho azaba akora huzagurika ni wa wundi wumva wanduranyije Paul yavuze yaravuze ngo Imana yabo ninda agakorera Imana kubera inda urumva Imana yabo ninda ngo bahoze umutima ku byisi ngo bakore biteye isoni haraba ngo bene abona amaze kubaca mu itorero ariko Paul aravuga ngo iwacu ni mu ijuru niho dutegereje umukiza ko azava uzahindura imyo gucisha bugufi akawugendanya n'ubwiza bwe akomeza yandika aravuga ngo kubwizo mpamvu z'uko iwacu ari mu ijuru bituma nsiga ibiri inyuma ngasatira ibiri imbere haraba ngo nashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye nta kindi ni ijuru harastoseki nta kindi ni ijuru reka mbabwire ukuri iki gihugu tuzabamo Yesu amaze imyaka 2010 ibihumbi bibiri ngira ngo n'indirengaho na 20 ntabwo ararya ari mu maombe ari mu kazi ari mu masengesho ngo azongera kurya ruko gena agezeyo urumva igihugu papa uziko Yesu ari kwisakrifia Yesu ari bakwigira n'uyu munsi aracyari mu bitambo nicyo gihugu tuzo ngo Yesu ntagazongera kurya nitugerayo rero bona tubonye mwatsaje tubivuga nitugerayo akubwira nitugerayo nyene nashaka kugerayo pe nitugerayo nusoma iTesalonike urwandiko rw'iTesalonike igice cya 4:16 aravuga ngo Imana bwayo nizi mugize impanda ngo habe n'impanda ya Mariko ukomeye ngo habe n'impanda y'umwana w'Imana ni ya Yesu Kristo simfite umwanya ngo nsobanure izo mpanda ariko impanda ya Yesu Kristo izakora ibintu bitatu icyambere ngo nuko izafata abapfiriye muri we kera kuva kuri kuremwa kw'isi umuntu wa mbere wapfuye yitwa Abeli iryo jwi rye rizagera rigere kuri Abeli ahantu ari kugeza uyu munsi ntituzaho ahambye ariko iri jwi rizamusanga rimusanga ahantu ari wigira ikibazo hari abantu bajye bagira icyaza ngo tuzaba niba ijwi rizasanga Abeli tutazaho ahambye urambwira ko abantu batwawe n'amazi ritazabasangayo urambwira ko abantu twashingwe ritazabasanga iri jwi ngo rizasanga abantu bapfiye muri we ribahamagara ribabwire ngo uwo mwategereje ahagaze kubicaje kubahemba ibihembo by'iteka ryose iri jwi rizasanga bapfiye muri bapfuye mbere
vuga ngo amen. Hanyuma ngo nibahamagare kandi tuzamenyana papa. Iryo jwi rizatuma tumenyana. Icyo ni cyambere ngo rizafata bapfiye muri we ribazamure. Icya kabiri ngo rizafata natwe abazabakiriho ngo turyumve. Ndirangize ngo riduterura aho turi ngo duhurire nabo bantu mu kirere. Icya gatatu rizakora rero rizaduhindura. Mvuko Yohana yavuze. Yaravuze ngo bakundwa turabana b'Imana ngo ari kuko tuzasa ntabwo kwari kwerekanwa icyakora ni yerekanwa tuzasa nawe tuvuye hano tukiri bazima n'abapfuye kuko bashobora kuzaza ari secret ari amagufwa ntabwo tuzi uko bazazamuka bameze ariko dutungutse tugahurira mu kirere Yesu azahita dutransforma iryo jwi rye rizaduhindura duse nawe wavuze ngo amen ngahano tuza nta mugore ubayo nta mwana ubayo twese tuzaba dusa na Yesu aha ntabwo uzadutandukanya na Kristo ntabwo uzadutandukanya na Kristo ngahano tuzaba rero twese tuzaba turi mamwe tuzadusa na Kristo nitugerayo rero Bibiliya iravuga ngo tugezeyo waretse simvuge tugezeyo ngo nkivugira ijuru ko netugerayo biza kudutwara undi mwanya tugezeyo ndaza kuvuga imyaka 3 n'igice sarimo kudutegurira meza nongere mvuga imyaka 3 n'igice turi mu bihembo tugira ijuru utubwira tugezeyo ngiye guko inyamukuru ndenda kumenya ikintu ngiye kuzagororerwa so iyo manda nizamuka abantu badukurikiye baze kumva bari bonye sinza kuvuga imirongo myinshi kuko byaza kuntwara umwanya ariko wenda tuzakomerezaho iryo jwi nirimara kuzamuka tumaze kuryumva rizumvwa n'umuntu ukijijwe kandi ukijijwe neza wuzuye umwuka wera duhurire na Yesu mu kirere Yesu na gatatu tujyana mu ijuru oya abantu bibwira ngo tuzatatu tujya mu ijuru oya tuzaba turi ahantu muri paradizo hamwe yigeze kubwira agisambo 24 muri Luka 25 igihe yarambwe ku musaraba ngo yarahagaze hagati y'ibisambo bibiri igisambo kimwe kiramubwira ngo data uzanye bwo kuguzazira mu bwami bwawe Yesu aramubwira ngo mukanya turabana muri paradiso aho rero niho abera dutegerereje niho abera bategerereje aho no tuzaba turi Yesu abanza duhungure ivumbi ry'ubutayu bw'isi amen twategereza imyaka 3 n'igice aho bibiri ivuga ngo ni igihe nibihe n'igice cy'igihe iyo bavuze igihe bavuze umwaka iyo bavuze ibihe ni imyaka 2 igice cy'igihe na amezi 6 aho tubamara imyaka 3 n'igice rero aha zabiki rero aha Yesu tuzahakorera ibintu bitatu tuhicaye icyambere tuzamenyana menyane na musonera mubaze ni musonera hano wahageze uti umbwire uti byihorere byihorere burya najyaga nibeta ngasenga burya mu ntege gezaje mwambonagamo Yesu yankundaga urukundo rukomeye icyo ni icyambere icyakabiri tubaze Yesu cyatumye dukunda tumubwiye tuti waduciye koko tuvuge icyo waduciye byagenze nkanje uvuka handi nkanje wavutse wacu turabahinzi nkanje w'impfubyi nkanje rwose utaramwegwagaho n'amazi nkanje utaragiraga ishuri ugatinyuka kunyitirira kuba ngo ndi umwana wawe uyu munsi tukaba dusa washiye iki washiye ahantu azasubira muri rya jambo rikuru muri bibiliya jambo rikuru muri bibiliya ari muri Yohana 3:16 reba ngo kuko Imana yakunze abari mwese cyane byatumye itanga umwana wawe w'ikineke kugira ngo umwizera wese ata rimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho azatubwira ngo icyatumye mbakunda ni urukundo cyatumye mbemera ni urukundo rusaga nana zatika ndowe bori adrebe fostanya nusome indirimbo 149 iravuga ngo urukundo rw'Imana rusumba izuba rusumba ukwezi ngo ndetse ni kuzimu ugerayo uwo munsi ruzagera vaye uruvane y'abantu bapfiriye muri Kristo ariko ngo icyatumye mbemera si ikindi ni urukundo data yabakunze bubona Yesu asifiwe ni urukundo data yadukunze ni urukundo data yabakunze kunyemera kwanyu rero byatumye nanjye bategurira ijuru rihoraho ni mwicare rero azahita akora ibintu bitatu icyarimwe twicaye aho ngaho azatubwira ngo bana banjye ni njye kuko njye Yesu ndavuga simuzi ni ukumubona nyine kumwumva muri teori ariko sindamubona amaso ku maso uwo munsi azahaguruka yipresente avuga ati Eric wamvuga gutanze ukavuga pe neza ngafashwa ukavuga abantu bakanyoboka wari utaramenya ngo uwo munsi nkovuze zizahinduka mbisi uwo mwanya nyine inkovuze zizahinduka mbitsi ngo kugira ngo tugire ibihamya bifatika la lastiko kugira ngo tugire ibihamya bifatika kugira ngo twemere neza ko ariwe ya nkovuye mu rubavu azazamara tubwire ngo dore ryacu aha niho mwavuye wibuke ko havuyemo ibintu bibiri havuyemo amaraso hava mvo n'amaso ibi nibyo ibintu umugore agira igihe agiye kubyara umwana eh baba nkurikiye barabyumva habanza amazi hagakurikira amaraso umwana akabona kuza rero kugira ngo tuvuke bamuteye icumu bwana sifiwe bamuteye icumu ajya kubise wibuke ko umuntu wabyaye bwa mbere yitwa Adamu Adamu yabyariye mu rubavu papa
abagabo tubyarira mu rubavu abagabo tubyarira mu rubavu Adamu yabyariye mu rubavu Bwana sifiwe Yesu nawe yatubyariye mu rubavu we nani mbona umwanya njye tuzabivuga abaye ngo dore rya 10 twese tuvuga ngo uziko ari byo emotion zizamuke izankovu zo mu biganza ya misumari ayitwereka ati murebe dusange ya nkovu atwereka izaza ya mahwa atwereke za nkovu z'imihoro sorry zo kubirenge atwereke za nkori bamukubise atubwira ati ninge atubwira ati ninge narangiza dushimire atubwira ati mwankoreye mutanze ariko ninge mwankoreye mutambona ariko ninge mwanyumvaga mu mwuka mukankurikira ariko ninge wanasifiwe cyatumye Yesu abwira Petitoma aramubwira ngo hahirwa umuntu wizera atarabona nitwebwe yavugaga tuzaza inyuma tutabanye nawe redis goes ya Bethlehem nizato tumva ko yakuriye muri Israheli twumva ko yavukiye i Bethlehem twumva ko yavukiye kwa Maria twumva ko umwana w'ibitangaza ariko ntitumuzi ntituzi uko yakuze ariko atubwire ngo presentation ya mbere mwebwe mutari munzi ninge Bwana Yesu asifiwe. Hanyuma uwo munsi twuzura umwuka wera. Icya kabiri rero azatubwira ati mwankoreye mushonje. Babacunaguza. Babatuka muri abeskoro. Urakoze Imana tugira byinshi tuba tubitse. Oh, amacumu duterwa ahantu runaka. Eh, abeskoro banyamitwe babuze icyo bakora. Bazi imbere ariko na Yesu uko byageze. Atubwira ati ho mwanyuze. Nanjye narahanyuze. Arangiza ngo afate umwitera duhanagura marira. Aya marira Yesu azahanagura asayo turira abantu bareba oya na marira bite ngo ni igitsika mutima ni ya marira shkwanyura umutima burya rugi umuntu arira ni ya marira temba ajya munda na inyuma za kuko ntaga zarobanura ariko hari amarira urira ukabutayabwira abantu hari ukuntu urira wiherereye ugasoka wiyumanganyije kubagora gatakira katiro agata yimakia nanyi gakiramo gakote ariko nashize kandi ngashira numva nabituye Imana wanasifiwe ayo marira niyo Yesu azahera avuye ngo ntago muzongera kuri rukundi abantu bankurikiye muri mwisi muzarira rwose turacyarira ariko hari ahantu Imana izahanagura marira iyahere mu isoko ay'ubupfubyi ay'ubupfakazi we ntugire ikibazo hari ahantu marira Imana iza yahanagura ndetse burundu vuga ngo amen icya kabiri azaba ati mwankoreye mushonje murya ibidahagije avuga ngo none uyu ni wa munsi wo kurya dusangire na Kristo papa tuzasangira na Yesu tuzasangira n'umwana w'intama uwo munsi tuzashira inzara aho iriho Yohana yavuze ngo ntanzara ibayo azatumara inzara wowe nkurikiye uneza amatwi ihanganira igicuku utegereze igitondo Yesu azatumara inzara kandi azaduhanagura marira azatwicazanya n'ibikomangoma Bwana Yesu asifiwe aho rero no tuzabanza nyuma yo tuzajya gufata ingororano reka one kwatinda aho tuzatugiye kwambara makamba kuko tuzambara makamba 5 nitugera mu ijuru atanu nitugera mu ijuru tuzambara makamba 5 ikamba rya mbere ryitwa ikamba ryo kwihangana wana sifiwe ni ikamba ryo kwihangana iri ryanditse muri Yakobo igice cya mbere murongo wa 12 havuga ngo hahirwa umuntu wihanganira kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo iri ni ikamba ryo kwihangana wowe nkurikiye niba wihanganye uzambara ikamba ryo kwihangana buri kintu cyose kigiye ikamba ryacyo ariko tuzambara ikamba ryo kwihangana ikamba rya kabiri ni ikamba ryo gukiranuka mu byahishuwe igice cya kabiri murongo wa 10 hari umuntu ukomeza gukiranuka kuko namara gukiranuka azambika ikamba ryo gukiranuka ikamba rya gatatu ryitwa ikamba ry'ubugingo riri muri Petero wa mbere igice 5 murongo wa 4 iri ni ikamba ry'ubugingo hakaba irindi kamba rya 4 ryitwa ikamba ryo kunesha riri mu byashoye 3:11 hakaba ikamba rya 5 ryitwa ikamba ry'ubwiza riri mu Baheburayo igice 2 murongo w'9 aya ni amakamba 5 tuzambara tugeze mu ijuru aya rero tuzayambara mu yindi myaka 3 n'igice kugira ngo umwuzuro wuzure imyaka 7 ku isi hari ibindi bizaba bihari nitubona umwanya tuzabivuga bibiliya rero ivuga kuri Yohana ngabonye ijuru tugezeyo yego bwana sifiwe amen tugezeyo tugezeyo ngo yagiye kubona bona ya ntebe nuyicayeho yego abona mu ndiba ngo hari mu isoko yego yamazi y'ubugingo uwinyweho wese ngo ntabwo azigera agira inyota ukundi yego Bwana sifiwe. Tuzaza dushira inyota. Tuzaza dushira inyota ngo hakurya ya rwaruzi ku nkombe ya rwaruzi kuko ngo rwabaye uruzi runini. Hakurya ya rwaruzi. Ngo ahabona igiti cy'ubugingo cyere ku mwaka utashye. Ngo tuzaza turya iki gishinzwe kutumara inzara. Bwana sifiwe. Amen. Gishinzwe kutumara inzara. Yohana areba ijuru yaravuze ngo ngewe Yohana mbibona. Ngo narebye impande enye zose zingana. Ngo urw'iburasirazuba. Ngo n'urw'iburengerazuba. Yohana avuga yaravuze ngo nabonye inkingi 12. Ngo buri nkingi yose yari yanditseho izina ry'intumwa y'Imana.
Yohana bo nijuru yaravuze ngo Imana ubwayo 21 mu byashu yaravuze ngo mboni yicara kuri yande iravuga ngo byose birarangiye. Ah, haleluya. Ngo yicara kuri yande iravuga ngo byose birarangiye. Ivuga ijambo rya kabiri iravuga ngo byore byose ndabihindura bishya. Aravuga ngo ikintu cyambere cyanitse gishya ni ijuru. Ngo kuko ijuru rishaje ryavuyeho. Aravuga ngo kandi ikindi ngo ni isi ishaje. Nayo yavuye ngo bizingwa nk'urupapuro. Wo nkurikiye nyumva neza. Nitugera mu ijuru ibintu byose bizahinduka bishya. Nushaka wagiye ufite imvi n'iminkanyara uzahinduka mushya. Haleluya. Ya nk'iki kiganiro dukoranye ni ufite nkabingahe kuko warezimye cyane nakumvishe hasigaye nk'ibice nkabingahe hasigaye nk'ibice nkabitatu nkabitatu none se uravuga ngo iki gitabo ni kinini mu byukuri yego ariko byibura nyuma y'iki gice hasigaye kindi gice ibindi bice bibiri. Okay, watwemerera ubutaho kagaruka kansu kongera ukatubwira ugakomerezaho cyane rwose. Urakoze cyane abari bakurikiye Shiloh TV. Imana iba umugisha mwinshi. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Amahoro y'Imana nabane namwe. Amen, amen, amen.